Muraho mugira amahoro hari kibazo abantu bibaza kandi nange ndacyibaza na urakibaza ese bigenda bite umuntu apfuye undi se koko abapfuye none se ajyahe none se ntabagiye gukomeza ubuzima hari bibaza abantu benshi bibaza nange nibaza kuri icyo kintu iki kintu cyitwa urupfu urupfu ni kintu ki rudatinya rudakangwa ahubwo rwo rurakanga ese abo rujyanye bajyahe ese ni bantuki birashoboka ko haba hari abo rujyana n'abo rutajyana ese niko biri muri iyi ngingo tuzarebera hamwe mu byiciro bitatu cyangwa bine tuzareba iyi ngingo tuzabaza abahanga bo iki kintu bakivuga hiki tuzabaza abanyamadini iki kintu kibajyanira abakirisitu kibajyanira abamisiyoneri abapadiri kibajyanira abamwarimu kibajyanira abapasiteri iki kintu ni kintu ki ikintu kitagira icyo gitinya urupfu urupfu rurya ibyuma ibyuma birapfa urupfu impinja urupfu abakuru urupfu abana ngo burya amabuye ameneka inzondo zigisukuma byumvikana ko urupfu ntawe rutinya ntawe urukanga uko yaba akomeye kose uko yaba yoroheje kose icyiciro cyose cy'ubuzima yaba arimo ruramujyana none se nibyo koko abagiye none se ntabagiye mu munezero si ubundi kubera iki ntawe wari wagenda ngo agaruke si uko aho hantu rujyana abantu ari heza iyi ngingo tugiye kuzayiganiraho ntuzacikwe n'ikibazo ufite ukibarize muri komenti nzajya ndagusubiza kugira ngo unashime cyangwa ugaye inshuti zanjye ese iyo umuntu apfuye bamwe batajya mu ijuru kubera ko yakoraga neza byo se ninde wabimenya mu ijuru nihe abandi bati yari mubi yari umugome yasaga nabi agiye kuzima ikuzima aho muvugaho nihe aho hantu hombi nta muntu muzima wigeze uhagera murakoze tuzasubira uku kwari ukubacira ku mayange ibindi tuzabibona mu ngingo zizakurikiraho tubaza abahanga ndetse tunabaze n'abihaye Imana iki kintu bakivuga hiki kibamazeho abakirisitu kibamazeho abo bakorana twese iki kintu kitubabaza twumva tugatitira uko twaba turi kose iki ni kintu ki urupfu ni kintu